Muraho neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha ni umwanya tubagezaho amakuru n'amakuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ndi kumwe na Jeff Nyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze ikaze mu makuru ku buryo burambuye kuri uyu wa gatatu tariki ya 10 Werurwe 2021 impunzi ndetse n'abasaba ubuhunzi bavuye muri Libya aho bari mu nkambi y'agateganyo ya gashora mu karere ka Bugesera ndetse n'abakozi bakora muri iyi nkambi bari gukingirwa icyorezo cya COVID-19 muri rusange habakingirwa COVID-19 kuri uyu wa gatatu bose hamwe ni 351 muri bo harimo impunzi ndetse n'abasaba ubuhunzi bagera ku 197 Muyandi makuru twabateguriye mu nyemerere twerekeze mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali abatuye ndetse n'abategera imodoka ikinyinya abatabaza ngo ku kibazo cyo kuba gari yarimuriwe mu muhanda rwagati ibikomeje guteza impanuka ku bana bajya ku ishuri abagenzi nabo bakaba basaba ko bahabwa gare reka byinshi kuri inkuru tubaze mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi iyo byo ni kibazo gikabije wenda nuko umbona ugeza hangaha bisa nkaho byagabanutse urebye iri korosi byonyine wenda twe abenshi turabashoferi urebye nk'iri korosi ahubwo nuko ari amahirwe wenda kampani ari y'umuyobozi ukomeye ari kurebye mpamya twese tuza amategeko nta modoka zazwe gukatira mu makorosi wenda impamvu wenda polisi byoroshya nuko ikibazo wenda bakizi iki kibazo rero kimaze igihe ngirango nkuko mwabibonye urabona ko hano hari gare iyi gare mbere kwanze yari cyari nk'igisoro harimo ibinogo byinshi abantu basudiriramo abandi bakoreramo amamoto cyari nk'igisoro ntago yari gare ariko uko biri kose abaturage ntago barimo ntago twategeraga he ntitwategeraga mu muhanda nkuko bibona urabona igare yari yarangiye aho ikintu umutwe badufasha no maguru mashya bigishoboka nkuko ikibazo cyari kiriho abenshi twarayibonye hari akavuye ahangaha igare yuzuyemo ibitaka baraza gari rakozwe irarangiye ahubwo badufashe batuvane mu muhanda baba ari abana baba batagongwa ahangaha mu muhanda amamoto abamotari abanyonzi abana b'abanyarwanda bajya ku ishuri hano muri korosi ajya haberamwo impanuka ubu nuko mutaragira ahangaha imvura yaguye bari ibindi ubundi mpamvu zifunga gare dakoreshwa ni iyi iki kibazo ni ikibazo kiri hagati ya y'uyu mugabo ufite uruganda witwa bita kime bamwe tunamuzi ni ikibazo kiri hagati ya y'ikoperative ya Colonel Dodo twumvise ahangaho ubushize hari haje polisi haza abayobozi bavugaga ko ikibazo kirimo uyu mugabo kime yaba yaratije yaba yarifunze ubutaka bw'iyi koperative ariko nyuma batangiye kubisobanura tuza gusanga ahubwo uyu mugabo ari umugiraneza yatije iyi koperative ngo imyaka 8 ibaza umuturage usorera ubutaka bwe cyo tubwizanye tujye tuvugisha kuri muri iki gihugu niwo murage twabananya kuba perezida wa repubulika tugira ukuri umugabo w'umunyarwanda wadufashe nk'abanyarwanda akatuvana mu muhanda igihe koperative itari yabikoze agatiza ikigo nk'iki tuzi ko gikomeye agitije imyaka 8 yose ahubwo cyakanamushimiye byaje kurangiraho ngo bumvikanye ko badagomba kudukorera gare mu mugabo araza arayikora twarabirebaga birarangiye ahubwo badukure mu muhanda bo baganire nk'abagabo nk'uko baganiriye n'ubundi bavana abanyarwanda mu muhanda ubundi amahoro asage hehe n'impanuka ku bana b'abanyarwanda ntabwo dushobora kumenya impamvu y'imiriro mu muhanda gusa twe tubona bitubangamiye cyane iyo imodoka zibisikana abanyeshuri natwe uko tuba duhagaze tubona ari ibintu bibangamye n'amagare atambuka aba ari akavuyo kadashobora kubahiriza intera iri hagati y'umuntu n'undi cyangwa gukorana ikibazo gikomeye cyane baranatubangamiye natwe twakoreraga muri gare ariko bibaye byiza bayitugarurira
tukongera tugasubiramo. Hazaba ikibazo gikomeye hano, bazahagonyera abanyeshuri ndetse natwe. Kuri iki kibazo twageze ku buyobozi bw'akarere ka Gasabo ku isaha y'isambiri n'igice, tuvugana n'umuyobozi ucingwa bikorwa aka karere, atubwira ko ari mu nama araza kutuvugisha ku isaha y'isaha 4 kugera ku isaha y'isaha 5 tukirindiriye umuyobozi. Yirinze kutwakira ndetse n'ubutumwa bugufi ntiyabusubiza, mu gihe ushinzwe itangazamakuru yatubwiraga ko bitarinze saa 4 turaza kuvugana n'uyu muyobozi w'aka karere ka Gasabo, ariko ntigeze adukundira. Ubwo baragira icyo badutangariza kuri iki kibazo cy'abo baturage, tukaba turaza kubibagezaho mu makuru yacu ataha BTM TV mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi. Arakoze mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi. Umuturage witwa Uwera Diane uyutuye mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge, aho ni mu mujyi wa Kigali, aravuga ko yakorewe akarengane n'ubuyobozi bw'akagari agasenyerwa inzu, kandi yari yarayiguze n'ubuyobozi bukamusinyira ku masezerano y'ubukode. Nyabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Kigali ni ibizi Jean Claude yavuze ko uyu muturage ngo yaguze inzu agashaka kuyongera ingano ikaza gusenywa mu kajagari. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Janvier Kamanzi Semigabo. Ngiye ndavugisha ukuri, turaturanye ariko sinkoresha mivumbi kumuvumba, ntabwo muvumba nta purampa, ariko baramurenganyije yatanzaye agira ngo yiteze imbere none baje kumuhohotera. Ni mu kagari ka Kigali mu murenge wa Kigali, avuga inkuru y'umuturage witwa Uwera Nadine uvuga ko inkunga yo kwiteza imbere yahawe abagore nabo yamugezeho, kandi akayikoresha neza akabasha kuyibyazamo inzu iciriritse yaguze, ndetse ngo n'ubuyobozi bukanamusinyira ubwo yakoraga amasezerano y'ubugure, nyuma ngo ikaza gusenywa. Ibintu avuga ko ari akarengane yakorewe n'ubuyobozi. Nitwa Uwera Nadine, ntuye mu kagari ka Kigali mu murenge wa Kigali umudugudu wa Ruhuye. Njyewe ndi umuntu baje gufasha, bamuha amafaranga 150,000 muri ba badamu bahaga amafaranga. Ubwo ayo mafaranga nayakoresheje neza, nshingamo na depo y'amakara, amafaranga nyakoresha neza aza kunguka nkuramo 1,300,000. 1,300,000 naje kugurira umuntu wari waguze akazu, nawe arakagurisha k'amabati 5, nkagura 1,300,000. Uwa mbere yarakaguze arakagurisha, uwa kabiri arakagura arakagurisha, nanjye nkagura ndi umuntu wa gatatu. Ako kazu rero kari kahamaze umwaka unarenga. Ndangije mbwira abayobozi ati rero nimuze munsinyire ngo ureke ari akazu, nanjye nere imbere nk'abadamu. Abayobozi b'umudugudu baraje baransinyira. Bamaje kunsinyira haciyeho misi batanze akajagari, akazu kanjye nanjye havamo umudamu umwe arakohereza ku karere, baravuga ngo ni akajagari. Ndangije nibwo navuze ni ese ko nyiguze, nkabwira abayobozi bakansinyira babizi kandi aribo batanga n'ibyo byangombwa byo kubaka iyo nzu, kuki batandenganuye ngo bambwire ngo iyo nzu ni akajagari witanga amafaranga yawe? Nibwo nabivuze mpamagara ku karere ndabibabwira, barambwira ngo baramfasha kuri icyo kibazo. Mbibwira na gitifu w'umurenge, arambwira ati nibasanga atari akajagari humura turi bukurenganure. Gitifu w'akagari nibwo yahise ahagera bari gusenya ubujagari. Abaturage baramubwira ati iyo nzu imaze imyaka n'imyaniko, uwo mudamu ayiguze 1,300,000 nimuyisenya barateza ikibazo. Yemwe na Sadara amubwira ati iriya nzu nimuyisenya bizababera ikibazo. Gitifu yanga kumva ngo kuki tuba twayiguze tutamubwiye, nyuma havuka ikibazo tugatangira kuvuga ibibazo. Nagiye no ku kagari njya kubibasobanurira yanga kunyumva, Sedo niwe nabitekerereje ndabimubwiye. Kuba yarayisenye nta kindi kintu cyari kibyihishe inyuma, ni amashyari n'amahererekane abari mu mudugudu, bavuga ngo umuntu yateye imbere bakagumya kubisunikiririza, ariko njye nararenganye ndumva mwandenganura kuko mfite n'impapuro hano nayiguriyeho n'uwa kabiri yayiguriyeho. Mama yarambwiye ati meya ati ngwino tujyane, ati dore inzu yanjye barimo kuyisambura, ati na gitifu arahari, ati igihe yubakiwe urakizi. Njyewe ndavugisha ukuri, turaturanye ariko sinkoresha mivumbi kumuvumba, ntabwo muvumba nta purampa, ariko baramurenganyije yatanzaye agira ngo yiteze imbere, none baje kumuhohotera. Nakurikiye gitifu ntiwegiti ayo mabati yagakirura yajyanye, bayamwamburiye mu nzira amwe aragaruka, amabati amwe barayagaruye, njye naje gusubira inyuma njya kwa Gakire. Gakire arambwira ati meya wabivuzeho iki, banyita meya ni ukuri. Nti rero ikintu nabivuzeho ni uko umudamu yambwiye ngo nzigiye yubakiwe, ntariko se nari nkizi. Akomeza avuga ko icyivuzo cye ngo ari uko yahabwa uburenganzira akaba yakongera akizamura inzu ye.
Icyifuzo cyanjye nuko bandenganura nkabona ako kazu kanjye nari niguriye. Yewe ntiriwe nanabagora ngewe nakongera ngagafanda fandika nkuko kari karimo. Bamaye uburenganzira bwanjye. Biramutse bidakozwe n'ubundi ubwo ngubwo baba bampohoteye bakansubiza inyuma nk'umudamu wari uri gutera imbere watewe n'inkunga na Madamu Jeannette Kagame baduha amafaranga yo kwiteza imbere 150,000 kandi bakatubwira ko tuyakoresha neza nanjye ubwo numvaga yuko nteye intambwe mu badamu bari gutera imbere. Nubwo ibuturage tugaragaje akarenganike ku murongo wa telefone twavuganye na Nibizi Jean Claude umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali atubwira ko atari ko biri ngo ko nakarengane yakorewe ngo ahubwo ko uyu muturage aguze inzu ngo akaza kongera ingano yayo ko nuko nyuma ikaza gusenywa ngo muri gahunda yo gusenya kajagari. Amakuru yuko yaguze ngo inzu bandika ko ari inzu ariko ari toilette. Iyo toilette iza guhindurwa n'iki inzu yo guturamo. Abana agiye kuri tere basanze toilette yarayisibye. Icyari toilette aragisiba ashyiramo inzu yari ubwo yabikoze icyumba na chambre na salon arongera acukura indi toilette hanyuma iruhande rw'iyo toilette bahasanze undi mwobo wa toilette agamije kugira ngo nayo toilette yari afite ayisibe ahindure n'inzu akomeze muri business agenda agurisha. Ibyo rero ntabwo abantu babyemera ntabwo byabaho. Ni nacyo gituma iyo yita inzu yagize gute yavanywe kubera ko yari yabikoze mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Uyu muyobozi yakomeje avuga ko abaturage bemerewe ibyangombwa byo gusana mu gihe babisabye kandi bakaba nabo banasabwa kwirinda gukora ibinyuranyije n'amategeko. Janvier Kamanzi, Semigabo, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Arakoze mugenzi wacu Janvier Kamanzi Semigabo. Tukiri muri uyu murenge wa Kigali n'ubundi mu karere ka Nyarugenge, umuturage witwa Bigirimana Jean utuye mu mudugudu wa Rubuye aratabaza ngo ni nyuma y'aho ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge buje gusenya ubwiherero bw'umuturanyi we, umaze ibyasenywe byose bigashyirwa mu murima we aho byatumye imyaka ye yangirika. None kuri ubu akaba asaba ko ubuyobozi bwabigizemo uruhare ngo bwamufasha bukamwishyura. Remingawe nziza arakomeza. Aha ngaha nahinze ibishyimbo. Nkaba kubihinga nahingisha amafaranga atari na makeya. Abaturage bo barabizi. Hari ahantu habi cyane hagoye. Ubwo bimaze kugenda gutyo abaturage barampamaga ati ibishyimbo byawe barabyangije. Ndahagira ndabaga ati se kuki ibishyimbo byanjye mu byangije. Kaba barambwira ati twebwe itegeko ryavuye hejuru ubwo n'umuyobozi w'akagari nyine wabivugaga itegeko ryavuye hejuru ryo kugira ngo dusenye bino naba ati rose ko mwasenye mugasenyera mu bishyimbo byanjye ibyo murumva atari ikibazo. Umuyobozi ayanga kunyumva ahita abwira bagenzi baragenda bamaze gusenya ino toilette. Nuko rero nibwo byaje kujya gukenda mwe ndavuga ati noneho mpamagara ubuyobozi bujyanye na Daso ubuyobozi bwa Daso turavugana bamwe ati turaza kugenzura turebe ibintu uko bimeze baranga ntibaza kubireba uko bimeze. Aha ngaha ugeranyije ibishyimbo bya hera ni ibishyimbo byinshi cyane yenda ni biri nko mu biro nk'icumi. Nuko ubwo rero naje baje ku Daso naje kubabwira ati ko bimeze gutya nitwarute barambwira ati reka ubuyobozi bw'akagari yenda buzabijyamo inama barebe icyo bakora. Ubwo nibwo naje gufite nshaka nomero z'umurenge ndamuhamagara ndamubwira hari ku wa gatandatu w'icyumweru gishize ndamubwira ati se mwebwe bimeze bite ko ibishyimbo byanjye babyangije nkaba mbabwira mu gihe uko mubigenza mukanga kumbwira ikibazo kusubiza uko bimeze kugeza ku uyu munsi wa none. Igihe cyo nshaka kugira ngo nuko ubuyobozi bwakomye kureba ibishyimbo byanjye bwangije kuko hano rahahingisha idora hari hose byari birimo nuko nagiye mbikuramo mbigabanyamo. Nuko icyo ngomba nuko basaba nuko kugira ngo ubuyobozi buze burebe ibyo gaciro k'ibishyimbo byanjye bamenye ko baha agaciro ibishyimbo byanjye bashibangiye nzajye kurega aho nshaka ngo itegeko ryavuye hejuru. Ndamubaza ati wowe nawe ubwawe yenda niba itegeko ryavuye hejuru ntabwo uri umunyarwanda ntabwo uhinga cyangwa se niba udahinga ntabwo urya ntabwo ushobora kurya. Nubwo aranyihorera arangije aragenda rero mpamaga igitifu ku gatandatu nibwo yambwiye ngo ngagiye kubikurikira ngo abazenga umuyobozi w'ubwo akagari kugezana n'uyu munsi ejo nire muhamagara umunsi wose yanga kumufata amwandikira ubutumwa bugufi yanga kunsubiza. Ubwo yagiye nayifashe nk'agasuzuguro nk'aho kandi niba ari demokarasi twakombye kuba ubuntu umuntu wese ku kintu akora kimuhesha agiha agaciro kuko nanjye nahahinze kugira ngo nanjye niteze imbere cyangwa se kugira ngo ndebe ikindi kintu nanjye nageraho.
Arakoze mugenzi wacu Remi Ngabo nziza. Munyemerere tuve hano mu mujyi wa Kigali twerekeze no mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyanza, aho bamwe mu banyeshuri bari guta amashuri aho ngo batinya kurebwa nabi n'abarimu babo, aho ngo baba barabasabye gukorana imibonano mpuzabitsina ariko ngo aba banyeshuri bakabyanga. Reka iyi nkuru ku buryo burambuye tuyibaze mugenzi wacu Mahoro Samson. Ni mu kagari ka Kiriri mu murenge mu Kingo ho mu karere ka Nyanza, ahavuga inkuru y'abamwe mu banyeshuri bahitamo kuva mu ishuri batinya kurebwa cyangwa kugirirwa nabi n'abarimu babo, nyuma y'aho abo barimu babatirita rimwe na rimwe bakababwira ko ngo babakunda, ngo babangira bagatinya gusubira ku mashuri ahanini banga kurebwa nabi n'aba barezi babo. Umwe mu bagane na BTN TV utashatse ko amazina yatangazwa yatubwiye ko ngo aba barimu babashukisha urukundo ndetse n'ubushobozi baba bafiteho, kandi ngo kenshi ugasanga babikora ari abagabo bubatse ndetse bafite imigigango. Akomeza avuga ko ngo hawe kenshi gahunda na bamwe mu barimu be, nyuma yo kubitekereza wanga kuryamana nabo ngo ibyamuviremo no kuva mu ishuri. Yahamirije BTN TV ko hari bamwe mu bana bemera kuryamana n'aba barimu kugira ngo bashe gukomeza amasomo yabo. Anavuga ko ngo aba barimu banabashukisha zimwe mu mpano maze ngo bakajya kubasambanyiriza muri kamwe mu dusantere turi muri aka gace. Hari abantu bagerageza kuba bafata abanyeshuri igitsina gore bakaba babasubikisha, yenda uko babayobora bakabakubwira ko bagukunda kandi mu by'ukuri nyine usanga bakubeshya bitewe n'ukuntu baba bafite ni umugabo afite ubugore aho ugiye kugereranya usanga ko ari cyo kubeshya. Icyo ushaka uko mwaryama umwarimu witwa Fabiye akaba hari n'undi witwa Basaraga, abo ngabo nibo babashije kuba babigerageza. Kuba njye barabimbwiye gerageza kuba nababwira ati rero ngiye ntabwo byakunda bagomeza nyine kumatiza nzanyishe nyine ndababwira ati ok nta kibazo nzabitekerezaho. Bazi ko amagahunda y'uko tuzabonana ari muri wikendi ku isabato, njyewe nyine kubera ubwoba nari mfite n'ukuntu nari nabitekereje nkareba kure nkavuga ati ni umugabo nta kindi yaba ntegereje uretse kuba twasambana ejo yamenda akamirirana nyine njyewe ubwoba bw'uko nabireka rero n'ubwoba bwo kuba nasubira ku ishuri. Usanga yenda mu rugo baranamiranye ugasanga future yanjye irapfuye ibintu nari naratekereje ko nageraho ugasanga ntabwo mbi. Abo bana bandi rero bo barahari yenda kuba bavuga ngo ntabwo baba bareretse ishuri ntabwo baba bareretse bo bari kujya ku ishuri nyine barabikora nk'uko nyine bakaba babikora ariko bakaza ku ishuri. Uyu munyeshuri asaba inzego z'ubuyobozi gukurikirana iki kibazo ndetse akagira abanyeshuri bagenzi b'inama zo gukomeza kwihagararaho kuko ngo kuryamana na bamwe mu barezi babo byashyira ubuzima bwabo mu kaga. Yabwiye BTN TV ko hari abana bamwe bagenzi be batwite nyamara ngo bakomeje kubihishira. Nyine ni nko kuba yakugurira icyo cyayi cyangwa akaba yaguha amanota cyangwa akaguha amafaranga cyangwa akagurira nk'iyo saha nta kindi nyine ntabwo bandeba neza. Niyo mpamvu nk'ubu tugiye kujya muri egizamu kuko nk'ubu kuba narabangiye ihandu usanga barambwiye ati tutagusabiye rumvaye ngo bakwirukane burundu ntandi nayo inama aho muzagira nsaba ubuyobozi nyine nuko babikurikirana bakaba babasha nyine kuba bakwigisha abo barimu bakaba babasha nyine kuba banaganiriza abanyeshuri nabo kugira ngo nyine babashe kwirinda kuko hari abana benshi nyine baba barabigendeyemo nk'ubu hari abana benshi baba batwaye inda abandi bana 15 gusa bo ntabwo ndabamenya amazina abandi nyine bagenzi babo nibo bagenda bavuga ko babona bo baba bafite iki kibazo cyo kuba bafite inda nyine nabasaba kuzajya bamenya kuvuga oya. Harimo uwitwa Fiona Enanipa nyine igihe iki kibazo kizaba cyakemutse umuyobozi ushinzwe amasomo muri groupe scolaire ya Kaganza yabwiye BTN TV ko aya makuru batari bayazi ariko duhameza ko ngo aya makuru bagiye kuyakurikirana ndetse bakaganiriza abarezi. Anasaba abanyeshuri b'abakobwa gukomeza kwitwararika. Icyo tugiye gukora ni uko tugiye kwegera abarimu tukabaganiriza tukabibutsa inshingano zabo zirebana n'ubu barezi n'uburere batanga ba mu kigo. Icyo twakoze ni uko twahamagaye ababyeyi be kugira ngo bakurikirane icyo kibazo cy'uwo mwana bafatanyije n'inzego zibishinzwe. Aba bana rero ikintu tubakorera ni uko hano dufite umuntu ushinzwe inzego z'abagore akora hano umuntu ushinzwe inzego z'abagore ku rwego rw'umurenge ni senefu
hari ibiganiro ajya tegura akabiha abana bibashishikariza kwirinda gutwara inda zitateganijwe afatanyije n'ushinzwe imyitwarire icyo kiganiro kiba kabiri mu gihe Ku murongo wa telefoni BTN TV yagejeje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukingo Nkurikiye Umukiza Jean Marie Vianney atubwira ko iki kibazo batari bakizi ngo gusa aho bakimenye bagiye kugikurikirana ngo ayo makuru ni ubwa mbere nyumvise ariko ubwo uyambarije buriya ashobora kuba hari ubwo tubimenye rero tugiye gukorana n'ubuyobozi bw'ishuri turebe nimba hari abana baba bafite ikibazo tunabaze ko dufite abafatanyabikorwa bajya babafasha kubigisha mu bijyanye n'ubuzima busanzwe bwo hanze atari ubwo ku ishuri umwana tuzi utwite n'umwe kandi hari n'uburyo afashwamo ubwo ko ari benshi bwo guhenda baba ari abandi batabigaragaje urabona ko bamaze hafi umwaka batiga hanyuma turamwegera dukoresheje karabu zihasanzwe abamo icyo bita dreams gikunda gushishikariza abana ubuzima bujyanye n'imyororokere aragaruka ubwo bafashwa mu buryo busanzwe nyine nk'umubyeyi kujyanye no gukumira iby'abana baterwa inda cyangwa se batwita hari amakarabuzi bagenda bigishirizwamo kandi ubona yuko hari umusaruro byatanze iyo no hino mu gihugu hakunze kumvikana umubare munini w'urubyiruko rukunze gushukishwa impano rugashorwa mu busambanyi ariko si ibisanzwe kumva abarimu bitwaza ububasha bafite ku banyeshuri bashinzwe kurera maze bakabashora mu rukundo rugamije ubusambanyi iyi ni BTN TV muri groupe scolaire ya Kaganza mu karere ka Nyanza nje ndi Mahoro Samson Naho ku munsi w'ejo kuwa kabiri Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko abantu 120 banduye COVID-19 byatumye umubare w'amaze kwandura mu Rwanda ugera ku 179,779 mibare ya Minisante yerekanye ko mu masaha 24 yashize abagabo babiri b'imyaka 70 ndetse na 64 bitabye Imana aho bari batuye mu mujyi wa Kigali bahitanywe n'iki cyorezo cyugarije isi Abarwayi bakize bo biyongereye 122 kuri ubu abamaze gukira bageze ku 18,033 mu gihe abakirwaye 14,476 aho barimo abagera kuri 13 barembye nawe umubare wamaze kwitaba Imana ugeze kuri 270 kuri wa 9 werurwe 2021 kandi hari ku munsi wa gatanu wo gukingira COVID-19 mu Rwanda hakingiwe abantu bagera ku 11,371 aho bari biganjemo abamotari abanyonzi n'abakora mu rwego rwunganira uturere mu mutekano abazwi nk'abadaso imfungwa n'abagororwa bagera ku 2,300 bo muri gereza ya Nyarugenge ndetse n'ahandi Kuri ubu u Rwanda rumaze gukingira abaturage bagera ku 242,048 Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe urubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante. Wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilau n'ibindi biryo byose ugiye guteka ni haburamo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mabutika atandukanye ikirungo asante ni Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu Minemira kangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge bakazirika neza sharpante zigakomera bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakarira hamabati bita traverse na rampa Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze ubihayire muri turize ubeho shop niryo duka rukumbira ifite ibikoresho byiza kuva ku byisuku nka pampa lingette amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye
bagufitiye bibero nziza cyane amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze muri turizubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho nitwebwe duhagarariye pampa na rengete bya Itulize Baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buyisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafilitire eshatu z'amazi dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gitumubiri ugasubira mu buryo ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorera abandi ubu dufite reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa inzu runyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga sobanuza kuri 0788 40 92 64 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na rego ishami rya Remera. Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Uganda. Umuyobozi utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Uganda Bobby Wine uyuhuzwi nka Bobby Wine ariko ubusanzwe witwa Robert Kyagulanyi yasabye ko habaho imyigaragambyo y'amahoro ni nyuma y'amezi abiri yo wereka guta Museveni uyoboye iki gihugu kuva mu mwaka w'1986 hatangajwe ko yatsinze amatora ya perezida atavugwaho rumwe. Jo ku munsi wo kuwa kabiri ku cyicaro gikuru cy'igihugu cye cy'ubumwe mu murwa mukuru uyu muhanzi wahindutse umunyapolitike amazina ye nyakuri ni Robert Kyagulanyi yatangiye kwerekana ihohoterwa ry'uburenganzira bwa muntu ndetse n'imyitwarire idahwitse yabaye imbere y'amatora yo ku ya 14 mutarama 2021 ndetse na nyuma yaho. Yavuze ko muri byo harimo guta muri yombi no gufunga abanyamuryango b'ishyaka rye yicarubozo n'ubugome byakorewe abagande batawe muri yombi ndetse n'urukiko rw'ikirenga kwanga kwakira impapuro zirenga 200 Bobby Wine avuga ko zikubiyemo ibimenyetso bifatika byerekana uburiganya bw'amatora kuri Museveni. Niyo mpamvu Bobby Wine yahamagariye abagande gusohoka bakigaragambya aho yakomye amashyi agira ati ndaguhamagarira guhaguruka mu mahoro nta ntwaro kandi ukerekana kurwanya ubutegetsi bwadukandamiye. Ati baradukandamiza, baradukoresha, baduhindura imbata mu gihugu cyacu. Ati abagore, abahungu babo baburiwe irengero, abagande batoye kandi ibisubizo byabo byahinduwe bigufi. Ati barasohoka berekana amahoro barwanya ubwo budahangarwa. Ku ruhande rwa Bobby Wine ubwo yavuganaga n'itangazamakuru ari amadosiye yavuze ko ari impapuro zerekana ko yatsinze amatora nkuko yabitangaje avuga ko impapuro zerekana ko NUP ishyaka rye ryatsinze amatora n'amajwi 58% ugereranyije na 30% yahawe na komisiyo y'amatora yo muri Uganda. Naho ibinyamakuru bitandukanye byo muri Kenya byatangaje ko mu bitaro biri mu murwa mukuru wa Nairobi harembeye umukuru w'igihugu kimwe cyo muri Afrika gusabirinda gutangaza izina. Amakuru yakomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga guhera ku munsi w'ejo kuwa kabiri avuga ko uwo mukuru w'igihugu ashobora kuba ari perezida wa Tanzania John Pombe Magufuli waburwaye icyorezo cya COVID-19. Byarushijeho gutera impungenge benshi ubwo utavuga rumwe na leta ya Tanzania Tundurisu yandikaga kuri Twitter yibaza aho Magufuli aherereye. Yagize ati ubuzima bwa perezida ni ikintu gikomeye ku baturage. Ati twaramenyeshejwe ubwo Kikwete yajyaga kubagwa, twaramenyeshejwe ubwo Mkapa yajyaga kubagwa igufwa ryitako. Ati Magufuli arwaye iki tudakwiriye kumenya. Kinyamakuru The Nation cyo muri Kenya cyanze gutangaza amazina y'uwo mukuru w'igihugu
ngo kuko haba Kenya ngo habano muri Kenya ngo arwariyemo n'igihugu cyabanze kwemeza amakuru y'ubwo burwayi aho cyavuze ko haturuka mu gihugu kimaze igihe kitubahiriza amabwirizo yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Tanzania imaze iminsi ipfusha abayobozi bakuru mu nzego zitandukanye barimo abahitanywe na COVID-19 ndetse nabo leta yanze kuvuga icyabishe ariko bigakekwa ko hari iki cyorezo cya COVID-19 gikomeje kubahitana. Hashize umwaka Perezida John Pombe Magufuli atemera ko COVID-19 iri muri Tanzania gusa yatangiye kubyemera muri Gashyantare uyu mwaka ariko nabwo yirinda gushyira imbaraga mu ngamba zo kuyirinda. Naho ikigo cy'Uburusiya gishinzwe iby'isanzure cyatangaje ko cyasinyanye amasezerano y'ubufatanye n'ikigo gishinzwe iby'isanzure cy'Ubushinwa aho ngagamije kubaka ikigo cy'ubushakashatsi ku kwezi. Muri aya masezerano biteganyijwe ko ibi bihugu byombi bizubaka iki kigo cy'ubushakashatsi ku butaka bw'ukwezi ngo ku gice gisanzwe kimenyerewe nka Space Station cyangwa mu nzira ukwezi kunyuramo kuzenguruka isi ngo cyangwa se aha hombi. Ibihugu byatangaje kuretse kuba iki kigo kizabigirira amakamaro ukiri no mu nyungu z'ibindi bihugu ndetse iki kigo cy'ubushakashatsi kitezweho kuzabura urubuga ruzoroshya ubushakashatsi bukorerwa ku kwezi. Nitangaza ibihugu byombi byashyize hanze byavuze ko byahisemo guhuza imbaraga ngo bisangire ubumenyi bifite ngo mu bijyanye n'isanzure. Itangazo rigira riti Ubushinwa n'Uburusiya bizakoresha ubunararibonye bifite mu bijyanye n'ubumenyi bw'isanzure, ubushakashatsi no gukora ikoranabuhanga ndetse n'ibikoresho byifashishwa mu by'isanzure mu kubakira hamwe ikigo mpuzamahanga cy'ubushakashatsi ku kwezi. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Kamashimire mwese twabanye muri aya makuru, shimira Jeff Niyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma, ikambararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye, mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, Imana ikomeze ibarinde.